Hello, hi Rwanda. Mumeze mute. Reka nongere mbasuhuze mwebwe mwese mudahwema gukurikira M250 TV. Ni M250 TV nk'ibisanzwe mu kiganiro cyacu Psychology for Better Life. Nk'ibisanzwe twagarutse, ndizera ko muri amahoro, ndizera ko mukomeye. Ntago biba byoroshye mu buzima bwo muri nosi, ibintu biri kwihuta cyane, iterambere riri kwihuta, ni nako ridusaba ibirenze, biragoye rero, ariko nanone abari umwanya mwiza wo kwipima ko hari urugendo ushobora gushyiramo imbaraga ukagera ibyo ugeraho, ukagaragaza impinduka, ukagaragaza itandukaniro ryawe hagati yawe n'abakubanjirije. Nagarutse rero ndi Muhire psychologist, ikiganiro cyacu Psychology for Better Life. Turabashimira cyane ko mukomeje kudukurikira, mukomeje kutwereka ko muri kumwe natwe hano kuri M250 TV. Tubibashimira cyane, tunababwira ngo mukomeze mukore subscribe kugira ngo ibiganiro tugenda tubategurira dukomeze kwaguka, dukomeze kunguka abantu benshi, ndetse ni n'iterambere of course kuri M250 TV kugira ngo ibintu bikomeje kugenda neza cyane cyane. Nkuko nari maze kubivuga, uko iterambere riri kugenda riba ryinshi, uko isi iri kugenda itera imbere cyane muri uyu muvuduko udasanzwe, aho tekinoloji iri kwaguka cyane mu buryo budasanzwe, ni nako abantu biri kubasaba imbaraga nyinshi kugira ngo bakore, bagire ibyo bageraho, babeho kandi babeho neza. Ibyo ngibyo ntibibura gusiga izindi ngaruka zikomeye cyane, ntibibura gusiga imihangayiko, ntibibura gusiga ubwoba, ntibibura gusiga agahinda ko gusigwa cyangwa se kutagendera ku muvuduko umwe n'uwo turiho cyangwa se n'uwo isi iri kudusaba kujyaho. Ibyo ngibyo bikurura iki? Bimwe mu bibazo bishingiye ku buzima bwo mu mutwe bihita bivuka, bitangira kuza, ugasanga ibintu bikomeje kwangirika. Uno munsi kuri Psychology cyangwa se uno munsi kuri M250 TV mu kiganiro cyacu Psychology for Better Life, munyemerere tuganire ku kintu bita suicide cyangwa se kwiyahura. Kwiyahura ese wowe ubifata ute? Mu gihugu cyacu nk'u Rwanda tugenda twumva abantu benshi bagenda bagerageza kwiyahura, bamwe koko bikabakundira bakiyahura bakava mu buzima, abandi bakabigerageza ariko bikanga, hari n'ababitekereza ariko ntibabashe kubona imbaraga zo kubikora cyangwa se gufata iya mbere yo kwiyahura ariko bakaba babitekereje. Ubundi kwiyahura biterwa n'iki? Kwiyahura n'iki kibisunika, n'iki gituma umuntu yiyahura? Ese nk'uko benshi bagenda babivuga ni imiteto? Ese ni ubuzima buba bukomeye? Ese ni amafaranga aba yabaye make? Ese ni inzara iba yateye umuntu akavuga ati reka njye kwiyahura? Turaje turebe bya bintu bitanu ugomba kumenya ku ngingo tuba twabateguriye. Uno munsi rero tugiye kurebera hamwe ibintu bigera kuri bitanu ugomba kumenya ku ngingo ijyanye no kwiyahura. Mu kanya ndaje twongere twinikize mbabwira ibyo bintu bigera kuri bitanu ukwiye kumenya ku ngingo ijyanye no kwiyahura, nk'ikibazo gikomeye cyane ndetse gihangayikishije isi cyane cyane u Rwanda rwacu. Hanyuma ikintu cya mbere ugomba kumenya cy'ingenzi cyane kugira ngo ubashe gusobanukirwa ikibazo cyo kwiyahura, burya benshi bashobora kuvuga uko bishakiye, bashobora kuvuga ngo ni imiteto, benshi bashobora kuvuga ngo ni ukudabagira, benshi bashobora kuvuga ngo umuntu aba yahaze ubuzima, ariko ibyo byose si byo. Kwiyahura ni ikibazo gikomeye kiba gifite impamvu zigiye zitandukanye zatumye kibaho. Rero ikintu cya mbere ukwiye kumenya ku kintu kijyanye no kwiyahura ni uko hari ibintu by'ibimenyetso cyangwa se ibyo twakwita nk'ibimenyetso mpuruza bishobora kukwereka ko umuntu ashobora gutekereza kwiyahura cyangwa se nyine ashobora no kuhita abikora akagerageza kwiyahura, bikaba byakunda cyangwa se bikaba byakwanga ariko of course yamaze kubigerageza. Ibyo bimenyetso cyangwa se ibintu biranga umuntu ufite ibitekerezo birimo nyine ibyo byo kwiyahura, burya arangwa no gutakaza icyizere. Gutakaza icyizere ni ikintu gikomeye cyane umuntu abanza kubura, umuntu utangiye gutekereza kwiyambura ubuzima, umuntu utangiye gutekereza kwigirira nabi, umuntu uba wumva haza ubuzima atangira kwitakariza icyizere, ibyo twakwita nka hopelessness. Uyu mwanya rero umuntu aba atangiye kwitekerezaho akiburira icyizere cyangwa se akitakariza icyizere,
biba biri kumushyira mu kangaratete cyangwa se biba biri kumushyira mu byago byo kubona ko nta yindi nzira y'ubuzima ihari akaba yatangira gutekereza kuba yava mu buzima kuba yaba yumva hazi se ibyo ngibyo ntago biba bihagije kubera ko nyine uko kwitakariza ikizere nabyo haba hari kibitera cyangwa se aho biri gukomoka turaza tugende tubibona mu bindi turi buze tubaganiriza cyangwa se tubabwira uretse kwitakariza ikizere atangira kumva ububabare atangira kumva nyine ababaye cyane atangira kwanga ibintu yarasanzwe akunda atangira kwanga akazi yarasanzwe akunda atangira kwanga abantu yarasanzwe akunda ugasanga ibintu byose atangiye kumva nta cyanga bifite akumva ubuzima nta cyanga bufite uwo muntu ibyo ni ibimenyetso mpuruza cyane iyo watangiye kubona ibimenyetso kuri uwo muntu cyangwa se wabyibonyeho nawe ni ngombwa kutangira gukora ibintu turi buze kubabwira ku ngingo ya kane cyangwa se ya gatanu ijyanye no kwitaho ndetse no gushaka ubufasha hanyuma uretse ibyo ngibyo byo kuvuga ngo umuntu yitakarije icyizere cyangwa se yatangiye kwanga ibintu asanzwe akunda nubundi nyine akazi gatangira kwangirika imibanire n'abandi itangira kwangirika ibyo byose ubibona ku muntu ufite ibitekerezo byo kwiyahura icyo gihe rero iyo umuntu adafatiye hafi cyangwa se umuntu ngashaka ubufasha hakiri kare uno muntu atangira kugira ibitekerezo bimusunikira gukora ikintu icyo ari cyo cyose gishobora kumwambura ubuzima ikintu cya kabiri twihuse cyane kizakubwira cyangwa se ukwiye kumenya kuri ino ngingo ijyanye no kwiyahura cyangwa se kwiyambura ubuzima nuko hari ibintu bituma bya bimenyetso cyangwa se bya bitekerezo byo kwiyahura noneho umuntu ahita afata ya mbere yo guhita abikora agatangira nyine kugerageza kwiyahura twabyita nka risk factor cyangwa se ibintu biri hafa aho ngaho bishobora gutuma umuntu ahitamo kwiyambura ubuzima ubundi bijya kwegerana na biriya bimenyetso nari mbabwiye ariko mu by'ukuri abahanga bagiye bagaragaza ko zimwe mu ndwara zo mu mutwe zishobora kuba intandaro dushobora gusa nk'aho tubihuza nk'ikintu gitera kwiyahura ariko nanone abahanga mu bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe bagiye bagaragaza ko ikintu kijyanye n'indwara zo mu mutwe zimwe na zimwe zishobora gutuma umuntu atangira kugira ibitekerezo byo kwiyahura ese izo ndwara ni izihe harimo indwara y'agahinda gakabije ari nayo iri ku mwanya wa mbere cyane mu bintu bikunze gutuma umuntu afata iya mbere yo kwiyambura ubuzima cyane cyane ko bimwe mu bimenyetso by'agahinda gakabije n'ubundi biba biri kugaragara kuri uriya muntu ugiye kugerageza kwiyahura agahinda gakabije rero kaza ku mwanya mu myanya ya mbere rwose mu bintu bigiye bitandukanye bitera kwiyahura cyangwa se bisunikira umuntu kwiyambura ubuzima hakazamo kandi ikintu kijyanye n'indi ndwara yitwa bipolar disorder ni indwara isa nk'aho ivangavanze n'agahinda gakabije ariko nanone igihe kikagera umuntu agasa nk'aho afite ibyishimo bidasanzwe cyangwa se ari more excited yishimye cyane bidasanzwe ariko birimo ikibazo ngira ngo tuzabategurira ikiganiro cyihariye kuri iyo ndwara ariko iyo ndwara yitwa bipolar disorder nayo ishobora gusunikira umuntu kugira ibitekerezo byo kwiyambura ubuzima ndetse no kubigerageza hanyuma hazamo ikindi indi ndwara ijyanye no gukoresha ibiyobyabwenge ku ruhande rumwe yitwa indwara ariko nanone ishobora kuba ikindi kimenyetso cy'ubundi burwayi cyane cyane nk'agahinda gakabije aho umuntu aba arwaye agahinda gakabije cyangwa se afite ikindi kibazo agatangira gukoresha ibiyobyabwenge ikibazo rero cyo gukoresha ibiyobyabwenge nacyo gishobora gutuma umuntu agera kuri level yumva ko ubuzima butaryoshye akumva ubuzima nta cyanga bufite akaba yakwiyambura ubuzima hanyuma hazamo n'ikindi kintu cy'ibikomere by'ahahise ibikomere runaka umuntu aba yaraciyemo hamwe n'izindi mpamvu zigiye zitandukanye zishobora kwihuza n'ibyo bikomere cyane cyane nk'imibanire itari myiza ku bashakanye mu muryango hagati y'umuntu n'undi bikaba byamusunikira kuba yakwiyambura ubuzima bishingiye kuri ibi bikomere cyangwa se trauma hazamo kandi n'indwara zindi zisanzwe z'umubiri nazo zidakira cyangwa se zikomeye cyane zishobora gutuma umuntu yumva ko ubuzima n'ubundi butaryoshye buri kumugora buri kumubabaza nk'abantu barwaye za kanseri nk'abantu barwaye imitima nk'abantu barwaye impyiko ku kigero kidasanzwe bishobora kumusunikira kumva ko nyine ubuzima butaryoshye nta n'icyo bukimumariye akaba yagerageza kwiyambura ubuzima akaba yakomitinga suicide which is byatangira kumuteza ibyago bikomeye cyane harimo ndetse no kubabaza umuryango we
ibyo byose rero ni ibintu bishobora gutuma umuntu agerageza kwiyahura. Twari turimo turebera hamwe indwara nizo ziganje cyane nka risk factor cyangwa se nk'icyo twakwita nk'impamvu isunikira umuntu kuba yatekereza kwiyambura ubuzima ndetse akanabigerageza. Ikintu cya kingenzi kindi cya gatatu tugana ku bindi bibiri bya nyuma, ikintu cya gatatu kingenzi ukwiye kumenya kuri iki kintu kijyanye no kwiyahura cyangwa se kwiyambura ubuzima, ni ukuvuga, ni ugusangiza amakuru, ni ukubwira abandi bantu ibyo uri gucamo. Iki kintu ni ikintu cy'ingenzi iyo umaze kumenya ibimenyetso uri kugaragaza, iyo umaze kubona ko mugenzi wawe atari kwitwara mu buryo busanzwe, ari kugaragaza ibimenyetso nk'ibyo twagiye tubabwira, ukabona ari kugaragaza kandi nanone ibimenyetso by'izi indwara tumaze kubabwira, ikintu kihutirwa cyane ni ukumutabariza, ni ukumufasha kuba yajya gushaka inzobere. Ikintu bita communication ni ikintu cy'ingenzi cyane. Umuntu ufite ikibazo runaka kiri kumuhangayikisha cyangwa se gishobora gutuma yiyambura ubuzima, ni ngombwa ko ushaka ahantu hizewe, ni ngombwa ko ushaka abantu bizewe mu maboko meza, aho nta muntu uri bugucira urubanza, aho nta muntu uri bugufate nkaho wahawa uhaze cyangwa se uri guteta akakumva atagucira urubanza. Ni ikintu cy'ingenzi rero ukwiye kwitaho cyane, kurenga akagozi kipfunwe cyangwa se uruziga rw'ipfunwe, ukumva washaka ukumva nyine ntushaka kugira umuntu ubwira iby'akababaro kawe, iyo urenza aho hantu ukabasha gutera intambwe ukabibwira undi muntu, mugenzi wawe, umunyamuryango, inshuti, ndetse ukagana n'inzobere. Burya ni ikintu cy'ingenzi gishobora kugufasha kumera neza. Sinava kuri aka kantu ntabwiye abandi bantu bose, igihe ubona mugenzi wawe atameze neza ari mu mwanya umugaragaza nk'aho yahaze ubuzima, ni ngombwa kumwumva, ni ngombwa kumutega amatwi, ni ngombwa ko umwegera kugira ngo ube hafi ye abone ko atari wenyine. Hanyuma ikintu cya kane cy'ingenzi ni ugushaka ubufasha. Birumvikana, gushaka ubufasha ni ikintu gikomeye cyane cy'ingenzi, kizagufasha cyane igihe uri guca mu bikomeye, igihe uri guca mu bintu bidasanzwe, igihe ufite amarangamutima ari kugusunikira kuba wakwiyambura ubuzima, igihe uri kumva ubuzima bwanze, gushaka ubufasha ni ikintu cy'ingenzi. Ikintu cya mbere cy'ingenzi, igihe ubona ufite imihangayiko, igihe ubona wataye umutwe, igihe ubona bitameze neza, egera mugenzi wawe, egera inshuti, egera umunyamuryango, egera inzobere nk'uko nari mbivuze mu ngingo ya kabiri, umusangize amakuru, umubwire uko bimeze, umusaba ubufasha, ibintu bizarushaho kugenda neza cyane. Iyegereza abantu benshi igihe ubona ufite ibitekerezo biri kugusunikira kwiheza mu bandi, wowe gerageza ubicike use nk'uwegera abantu, bizagufasha cyane. Ikintu cya gatanu cy'ingenzi nyine kinahura n'iki ngiki, ni ugutanga ubufasha. Ubwo ndabwira abandi bantu batari guca muri ibi ngibi cyangwa se badafite ikibazo, egera uwo muntu ubona ababaye, egera uwo muntu, kubera ko abantu bafite ibitekerezo byo kwiyambura ubuzima, byo kwiheba, akenshi bo bagerageza kwiheza mu bantu. Nimba agerageje kwiheza mu bantu rero, we mwegere, ashobora kuba ari umukunzi wawe, ashobora kuba ari umugore wawe, ashobora kuba ari umugabo wawe. Uko ubona guhunga, gerageza umusange. Uko ubona inshuti yawe guhunga, gerageza uyisange. Uko ubona yiheza, gerageza uyegere, uyibaze uko bimeze, muganire, ibintu bizarushaho kumera neza cyane. Ikintu cy'ingenzi hano ni uko uzamwumva utamucira urubanza, ukishyira mu mwanya we. Byari ibintu bitanu by'ingenzi ukwiye kumenya kuri ingingo ijyanye no kwiyahura. Iyi ni Psychology for Better Life nk'ibisanzwe. Kura subscribe kugira ngo tujye tubana mu biganiro nk'ibi, ariko sinagenda ntababwiye ko gushaka ubufasha ari ikintu cy'ingenzi, ari nayo mpamvu tubafasha kubahuza n'abashobora kubafasha therapist, abo mushobora kuganira babihuguriwe, babyigiye, ubundi ubuzima bukarushaho kumera neza. Ushobora kubagana udafite ikibazo, ushobora kubagana ufite ikibazo, ariko akaba ari ubwirinzi bwiza bwo kugira ngo ubuzima bwawe bumere neza. Njye ndi Muhire nk'ibisanzwe, ndi Muhire Psychologist, naho ikiganiro cyo nakagaruka. Ciao ciao.